نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الأول الآخر الظاهر الباطن الذي هو بكل شيء عليم، الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء. الأزلي القدير الذي لم يزل موجودا موصوفا بصفاته الكمال، أراد من عباد فاعلوه، ولو عصمه لما خالفوه، ولو شاءوا أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. ثم والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نوك شما سبحانه وتعالى نوك فرسان محمد صلى الله عليه وسلم ما برو نمجيشا دوكو ميجي سمجي أتو أو تجذكري حديثي نجانا نمو تندقو نكالي نبي مجتابو الشمائل المحمدية وزيما نميره نميره يبقر قد يوسيد دلميمان محمد صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن فضيل عن أبي حيان التميمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الدراع وكانت تحجبه فنهس منها. أخرجه البخاري ومسلم. مري حديثي ينوي إمام محمد صلى الله عليه وسلم مكون مصاحبه ويتقى أبي هريرة رضي الله عنه أبي تجيرة ubundi turi mu muryango urebana cyangwa se ni umuryango utubwira ku isosi cyangwa se imboga cyangwa se ibiryo by'umwemana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abi Hurayrata ni umusahaba mu basahaba b'umwemana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bafite hadithi nyinshi ku mwemana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. أرتبجر أنه أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع. وإن إمام محمد صلى الله عليه وسلم بيجزة مزنلاء إنما يتجب أن يبقوني مكون مهين رواية ومتبجر فرفع إليه الذراع متبه محمد صلى الله عليه وسلم بامها إجيكة بريتانغاسة ukuguru kwihene wakana tujibuhu batujira yuko ngo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yakundaga ukuguru kwihene nukuvuga ngo mu bijyo imwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama yakundaga inyama cyangwa se iki gice cy'imbere kwa maguru abiri y'imbere ihene cyangwa se inka cyangwa se intama. ممكن مري حديثي يا أبي هريرة رضي الله عنه باب التبجيرة وكانت تعجبه فنهس منها بتجريكم قمت محمد صلى الله عليه وسلم يكون دقا إهني شانغسي أكوكوروكو إهني باتي مالك مزانيرا أكوكوروكو إهني يا أبو فاشي أكولياه. نقول مري حديثي مبرينا مبرين كونغو كما يوكو إنو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يأيي هني كان دينو مجيشتي هني يكون دقا إجيشتي مبري أما قروي مبري هني نكوفوغا نغو نموري إجيشتي هني نناتو إجيشم توي محمد صلى الله عليه وسلم بيجي مشي رامو غروزي ممكن جاج مري حديث استاندو كاني تريبو فكرة مري جيتابو جاء البداية والنهاية ni gitabu cyanditswe na Imam Ibn Kathir ni umusobanuzi wa Qur'ani akaba ari na muhadithun. Ni kwa ngo muri iki gitabu cye Al-Bidaya ni intangiriro uburyo Imana subhanahu wa ta'ala yaremye, uburyo yaremye arshi, uburyo yaremye ibirere, uburyo yaremye isi wa nihaya cyangwa se kugeza yawmul qiyama cyangwa se ibikorwa bizaba ku munsi w'imperuka. Nkuko ngo muri iki gitabo cyacu harimo hadithi zitandukanye zitubwira uburyo mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam bigeze kumushirira insumu cyangwa se uburuzi muri icyo gice cy'imbere nk'ukuntu muri hadisi ikurikije batugira ngo qala hadathana muhammad ibn bashar qala hadathana abu daud an zuhair يعني ابن محمد عن ابي اسحاق عن سعد بن عياض عن ابن مسعود قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الذراع قال وسم في الذراع وكان يرى ان اليهود سموه نكون عند مري حديثي يا ابن مسعود كما سي عبد الله بن مسعود aratubwira ngo imwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gice yakundaga cy'imboga cyangwa se cy'ihene cyangwa se cy'intama yakundaga igice cy'imbere kandi ngo muri iki gice cy'imbere nicyo gice mutuwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam umugore witwaga Zainabu binti al-Harith w'umuyahudi bakoze complot cyangwa se bakoze baragambanye abayahudi n'uyu mugore bemeza yuko bagomba kuroga imwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kugira ngo apfe hanyuma ati Abdullah ibn Mas'ud muri hadisi aratubwira ngo wa kana yara anna al-yahuda sammuhu ngo abayahudi cyangwa se nk'ukuntu biza kuza muri hadisi ubundi abayahudi babaga i Madina ariko nyuma baza kuva i Madina bimukirano bitaga Khaybara hanyuma mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu rugamba rwa Khaybara nibwo baje kugira gute kumushyiriramo uburozi cyangwa se somo muri uko kuguru kw'ihene kubera yuko niyo nyama mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakundaga nk'uko nubyaje muri al-bidaya wa nihaya ni igitabo kitubyira ibikorwa kuremwa ku isi uburyo mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yahawe wahyun uburyo mutume yapfuye uburyo mutume yarongoye uburyo Allah subhanahu wa ta'ala yaremye ibizaba ku munsi w'imeruka nuko ngo iki gitabo kitwa al-bidaya wa nihaya ni igitabo cyanditswe na imamu ibn kathir yasobanuye Qur'an Ibn Kathir yari no mu bantu bamuhadithuna cyangwa se abantu bari bashishikajwe na hadith zinwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwerako iki gitabo gifite volume zigeze ni 14 ni nk'ibitabo bingana gutyo nukuvuga ngo muri volume ni volume ya gatatu irimo na n'igice cya kane nukuvuga ngo muri qissa y'uburyo mutuwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bamushiriyemo uburozi muri iyo hene barayitubyira muri iki gitabo cya al-bidaya wa nihaya nk'uko batubyira dhikru qiswati ash-shati al-masmuma nukuvuga ngo baratubyira igice cy'inyama y'ihene bashiriyemo uburozi mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama qala al-bukhari baratubyira ngo bukhari yaravuze bundi bukhari ari mu ba imamu bakusanyije hadith zimwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam bamwitaga Muhammadu bun Ismail bun Ibrahim abana gomba kubenya babarawe cyangwa se abo bantu baje bagira hadith zimwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuko twiga hadithi no kuvuga ngo muri kundi ya hadith cyangwa se muri faculty hadith kuri hadith tugezeho nibura ni semestre imwe cyangwa se ni igihembwe kimwe muri babandi bakurikiye amasomo nabo ni bamuhadithuna cyangwa nabo bafite ikintu runaka bungutse muri amasomo kubera yuko abo ba Bukhari ntago bajyaga muri university kwiga ahubwo bagendaga imbere ya shehe akamusomera qala hadathana akagira hadith nabo akajya ku bandi qala hadathana sheikhana sami'tu anba'na akhbarana ibi byose twarabibonye kugira ngo hadisi cyangwa se mu nzira zo kwakira hadisi ni ngombwa yuko igomba kugira aya magambo qala hadathana baratuganirije baratwigishije qala anba'ana anba'nuka tubaduha inkuru qala akhbarana baratubyiye qala sami'tu narumvishije ibyo byose byita turuqut tahammul
ninzira zo kwakira hadisi kuri babandi bakusanyije hadisi zirimo imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ninayima vyo dusoma hadisi ahangaha dutangira tukavuga ngo qala haddathana anba'na an fulan kugeza kuri nde kugeza ku imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibindi twavuze uko byitwa gute byitwa al isnad ni kuvuga ngo nukugenda abantu bahanahana hadisi kugeza kuri nde kuri mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuko ngo iyo hadisi igize ikintu kimwe iburamo tuvuge urugero uyu nguyu ni umutabi'i cyangwa se ni umutba'u tabi'ina ntabwo yabayeho ku gihe cy'abasahaba cyangwa se ku gihe kimwe imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatubwira ngo sami'tu rasul numvishije mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam avuga icyo gihe tuvuga ko hadisi ari iki ifite ikibazo ni gute uvuga yuko wumvishije mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kandi utari ukujya cyande cyamtume nuko ngo kugira ngo tumenye yuko hadisi ari sahihi mbere na mbere tugomba kureba isnad ya hadisi ninde wakiri hadisi bakatubyira nuko twabonye muri hadisi qala hadathana Muhammadun ibn Bashar tukiga wa Muhammad ibn Bashar ese Muhammadun ibn Bashari yarameze gute yajyaga hifazi hadisi yajyaga sari yajyaga yitwara neza yari umubeshyi yari umusambanyi yari umunywa inzoga yari tunacya hadisi tukagenda kwa kabiri iyo tumaze gusanga yuko uyu nguyu ameze neza tugenda kwa kabiri uwo yakiriyeho uyu nguyu ashobora kuba ari umuntu mwiza ariko yakiri ku muntu utari mwiza tukagenda nanone bakatubwira ati qala hadathana abu daud yaratubwiye abu daud ninde at-tayalisi nawe twavuga ati abu daud yaganirije nde Muhammad ibn Bashar tugahita tubona yuko uru ruhererekane rwo guhana hadisi ni sahihi iki ni ikintu cya mbere bareba muri hadisi niyo mpamvu iyo dusoma hadisi aha ngaha ntabwo tuvuga gusa ngo qala nabi sallallahu alayhi wasallam tugomba kuvuga isnad cyangwa se tugomba kuvuga amazina y'aba bantu bose uburyo bagiye bahana hadisi aturutse kwa Muhammad ibn Bashar ayigeza kwa abu daud ayigeza kuri nde kwa Muhammad ibn abi ishaqa أبو إسحاق عن عياض بيتلتك عياض عن عياض عن عبد الله بن مسعود بيتلتك واندي وعبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود نيندي نمصحبه ونغيمان محمد صلى الله عليه وسلم تكاغرو كانوني وآهنغا هربان واجي باكرا حديثي تانغو سي واجي واجي ذا حديثي كباندي باكرا وصوري تانغو سي باتاري باسازا كناسا حديثي زاو تنبوكيا عريكو بامارا قسازا هكباو إيجي اختلاف kwivanga akajyazana iyi hadisi akayishyiramo muri iyi ngi akazana iyi ngi akayishyiramo muri iyi ngi muri hadisi abyita al iqlab kucanga hadisi cyangwa kuvuga igice kimwe cya hadisi ukazanamo n'ikindi babyita al iqlab iki gihe nabyo hari igihe bizana mushkila hari ibindi bita al idraj kuba umuntu yakongera muri hadisi ikintu kugira ngo asobanure cya kindi mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yaragamije kandi al idraj bishobora kuba muri hadisi imbere bishobora kuba muri hadisi mu ntangiriro bishobora kuba muri hadisi ku mpera za hadisi urugero muri hagati muri hadisi ya Aisha radiyallahu anha aratubwira ngo kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yatahannath iri jambo bamwe ntabwo barisobanukiwe Aisha arangije aravuga ngo yata'abbud atahannath ni ukuvuga ngo ni ugusenga mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wahi ikimanuka yajyahe mu buvumo gusenga Aisha abwira abasahaba kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yatahannatha mtume yajyaga akora iki yatahannatha abantu ntibasobanukirwa ahita yongeraho iki yata'abbud ishatse kuba ngo ni iki yajya kugira gute kwiyegereza imana abasahaba baramenya avuga ni ukuvuga ngo iri jambo rishobora kuzamo hagati muri hadisi al idraj rishobora no kuzamo imbere muri hadisi nk'ukuntu byaje muri hadisi ya abdillah ibn mas'ud aratubwira ngo mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam asbiqul wudu
فوالذي نفسي بيده فإن أبا القاسم كان aravuga ngo mujye mugira gute mujye mutawaza neza mugize ahangaha kubera yuko numvishije yuko mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam avuga ngo wailul lil aqab tukamenya yuko iwailul lil aqab ni mumvugo yande ya mutume Muhammadin hanyuma tukamenya yuko iyinge ivuga ngo asbi'ul wudu atari mumvugo yande ya mutume ahubwo ni mvugo yande ya Abdullah ibn Mas'ud kabinya ngo iki gice bakita al idraj imbere ya hadisi hakazana al idraji inyuma ya hadisi nanone nko kuntu byaje muri hadisi mtu avuga ati man mata la yushrik billahi dakhala al janna ngo wa wundu safada atanyikanye imana azinjira he la حديث رفقة من مات يشرك بالله دخل الجنة من مات لا يشرك بالله دخل الجنة فقلت ومن مات يشرك بالله دخل النار ويواجه الحديث متما رفزنغو واوندي وزافة أتبانجي كنمانا سبحانه وتعالى أزاجة من يجرو واجه الحديث نوية تفقة تنغو نانجي ندفقة نغو واوندي وزافة بانجي كنمانا أزاجة هي mu muriro tugeta tumenya ngo iki gice kivuga ngo wawundi ntago biri mu mvugo yande mutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibi byaje gute byaje tuvuga ngo waqad qala al-bukhari bukhari yaravuze tuvuga yuko ni ngombwa yuko abantu bagomba kumenya barawe baje bakira hadisi zimwe imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bukhari fite sahihul bukhari bamwita Muhammadin bun Isma'il bun Ibrahim ubundi muri asahul kutub cyangwa se ibitabu bifite imbaraga birindwi cyangwa se icyenda igifite hadisi nyinshi ziri sahihi ni cyande ni cya Bukhari ariwe bita Muhammadun bun Isma'il bun Ibrahim ariho najumva uvuga gusa ngo Bukhari abantu bajya ni muri ba muhadithuna muri kwiga hadisi za mutume lazima mujue cyangwa se mugomba kumenya aba barawi wakabiri نوبي تغاندي مسلم بن الحجاج بن مسلم نوافي في حديثي جانغو سي جيتابو تي بيتا صحيح مسلم ناتيو ني جيتابو تي كابيري جي في حديثي زيري صحيح كروشي بيندي بيتابو ariko habanzi cyande icya Bukhari bako Bukhari yari mwarimu wande wa Muslim icya gatatu ahanga habamenyi mu gutondekanya ibitabo bya hadisi bavuze yuko icya gatatu ni an-Nasa'iyyu sunanun Nasa'i ariko abamenyi benshi bavuze yuko ari cyande cya Abi Dawud ariwe bita Sulaiman ibn al-Ash'ath ibn Ishaq Sulaiman ibn al-Ash'ath ibn Ishaq ariwe bita Abu Dawud sunanun Abi Dawud na wafite igitabo kinini cya gatatu kuri babandi biga hadisi zimwe imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zifite imbaraga icya kane ni cya Tirmidhi yitwa nde abantu bibaje Tirmidhi kandi igitabo cyo turi gusoma Shama'il Muhammadiyya twavuze ko cyanditswe nande na Tirmidhi tuvuga n'amazina bamwita Abu Musa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi niko kuno yitwa iki gitabo turi kwiga ni cya Tirmidhi ku rutonde rwa by'ibitabo ufite nuza harimo icyo bita al-Jami'u at-Tirmidhi icya gatanu hakaza an-Nasa'i aro bita Qutaiba ibn Sa'id icya gatandatu kikaba ari icya Ibn Majah ariwe bita Muhammadu ibn Yazid ibn Majah hanyuma icya karindwi ahanga naho harimo khilafu nkeya bamwe bavuga yuko akurikira sahihu Ibn Huzaima na sahihu Ibn Hibbana hanyuma agakurikiraho musnadi ya Ahmad ibn Hanbal ariwe bita Ahmad Muhammad ibn Hanbal وقد قال البخاري اراتوبجيرانغو cyangwa se امام البخاري yatwavuze ngo yitwa محمد بن اسماعيل بن ابراهيم
قال حدثنا عبد الله بن محمد أرتوجر أنجو عبد الله بن محمد يرتوجي كوزيوك كوجر أنجو حديث ياتير قي يقوم بكو في ترجمة ثنا تقوس قال حدثنا معاوية بن عمرو قال ثنا قال حدثنا أبو إسحاق عن مالك بن أنس قال حدثنا ثوري قال حدثني سالم مولى عبد الله بن مطيع أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول افتتحنا خيبرا فلم نغنم ذهبا ولا فضة إنما غنمنا الإبلاء. هي حديث يعجب. قال البخاري روى عروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال البخاري قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليثي قال حدثني سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما فتحت خيبر أهديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شاة فيها سم هكذا أورده هاهنا مختصرا baratubu jirangu huku mjaje muri hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu aratubu ati ngo lama futi ya khaybara ngo ijemte Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ya hawe insinzi ya khaybara khaybara nuru gamba rugabaye mu mwaka wa karindwi muri Muharram mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa karindwi hijri cyangwa se nyuma yimuka ginwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama baratubu jirangu أهديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شاة متو محمد صلى الله عليه وسلم يجز غهابغا كادو تانغو سبا موها إيمانو يجي يهني فيها سم ngo muri ihene bari bashizemo uburozi nkuko nfatanye tubivuga muri iki gitabo harimo hadisi nyinshi zitubyira uburyo mutwe Muhammad صلى الله عليه وسلم يا هاوغرو زيني حديث يا امبري هرابان وهاكانا نيوما فنزاني هيجي تابو هرابان وهاكانا كابوكا تمتمين هاو هيجي زاروغا او كمتيريا صوم ولكن متو محمد صلى الله عليه وسلم مري حديث يا ابي هريرة اراتو جاتينغو ايجي متو محمد صلى الله عليه وسلم يا بونا غا انتينزيا يا خيبرا بامو زانيجي ايمانو كابون يوكم متو محمد صلى الله عليه وسلم يا كيراجيجي إيمانه أريكم ناقول يا جيتي الصدقة قرابيبوني ممريا عنكمري باب ما جاء في خاتم النبوة ممريا عنكم وتبدي يراك وتمني تمتم محمد صلى الله عليه وسلم يرافيت مجونجو مري حديث ياندي يا سلمان الفارسي أهو تبدي لا تقول أجيكم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم أجيكم تشالنجينغا تيانغوا سكوا جرابوته كمجرا جزاء إبنو بيتاكو icyambere yazanye itende mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aramubwira ati ngo twebwe ntago tujya twakira iki isadaka buke bwaho azana itende aramubwira ati hadiyun laka hadiyatun laka amjati izitende ni imano cyangwa se ni kado muzaniye mtume agira gute fa akala mtume arazirya byana naho sabati ngo tule tende wanituletea hanyuma icyagatatu ni kimenyeso mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم يرى في تمغونغ تقول ابي بوني مريان وتاموت مري حديث وتوجه تمت محمد صلى الله عليه وسلم بامزني هديه كان دي مكوري كينوما كوابوني يوكو يمرو كو ياجرا غوتي ياجا هديه حنيما تينغو مريو هديه بامزني باشيزمو بروزي اني حديث يا امبري يتوبجيره يوكو مت محمد صلى الله عليه وسلم باموشي بروزي مي هني cyangwa se mu mpano bari bamuzaniye yihene حديث نانون يا كابيري ني حديث ياندي الإمام أحمد قال حدثنا حجاج قال ثنا ليث عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما فتحت خيبر أهديت للنبي صلى الله عليه وسلم شاة فيها سم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قمت محمد صلى الله عليه وسلم إجيه يبون انتينز يا خيبر bamushiremo uburozi mu ihene mtume wahi kateremka mtume kasema qal faqala an-nabi sallama ijma'u li man kana ha huna min al-yahud mtume abyara basahaba be ngo ni mukusanya abantu bose bari hano khaybara mu bayahudi wahi mishateremka umeshaambia katika hiyo mbuzi kuna sumu
atansiyo barasha kukwica mtume akapewa wahi no mu bitangaza by'umwe wa sallama tugira yuko ihene cyangwa sukuguru ko aravuze kuravuga ati ya rasulullah bashizemo isumu muri ibi biryo barasha kukwica mtume tabyira wa sahaba ite mureke kurya bamwe mba sahaba barapfa nka bishrubunul bara yarapfuye uburozi bwaramuhitanye lakini mtume sallama akimara kuyishyira mu kanwa iriya mboga aramubwira ati ngo bashyizemo isumu mutume ahitacira bahita bajya gukora hijam hijam ikayirikwa katika suna mtume muhammadin sallama turaza kureba muri zindi hadisi mtume aravuga ngo ijma'u li man kana hahuna min alyahud mtume muhammadin sallallahu alayhi wa sallama abwira abasahaba be ngo ndashaka yuko ngo mukusanya abayahudi bose batuye hano khaybara fajama'u lahu ngo bakusanya abayahudi bose bari batuye he khaybara iki ni kimenyetso kigaragaza yuko abayahudi babaga mu butaka cyangwa se babaga he babaga khaybara babanaga n'abasilamu la yanhaakum allahu 'ani alladhina lam yuqatilukum fi ad-din wa lam yukhrijukum min diyarikum allah subhanahu wa ta'ala ntabwo avuza kwa mwabana n'abandi batagira gute batabangamira cyangwa se batabuza kwa mwakora amasengesho yanyu ni aya katika surati mumtahina mtume alikuwa anaishi na mayahudi lakini wakataka kumfanyizia fitna bashaka kumwica mtume arabwira ati mukusanya abayahudi bose barabakusanya mtume arangije arababwira ngo faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama inni sa'ilukum 'an shay'in mtume arabwira ati ngo ngiye kubabaza ikintu فهل انتم صادقية عنه متربي تسنغو موري ووزي غوهاميا نيزا cyangwa se ntago muri bumbeshye قالوا نعم برامجه يا رسول الله نعم ntago turi bukubeshye يا ابا القاسم يوي papa wande papa wa qasim muri laqab cyangwa se muri nickname kwabonye yuko byemeye kwa umuntu yagira gute ya kwitwa izina ry'umwana we w'imfura cyangwa se umwana we wo hagati cyangwa se umwana we wa nyuma ariko adashizemo iki kurutanisha abana kandi deri no muri sunna y'umwami sallama yagahamagara abasahaba be kuri laqab cyangwa se kuri nickname nka Abi Hurayrata twamuvuzemo hano muri hadisi ariko izina rye ntabwo yitwa Abi Hurayrata ni nickname mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam agiraga gute yamwitaga Abi Hurayrata yitwa gande Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsiyun niko kuni yitwa Aisha ntabwo yigeze abyara ariko bamwitaga nde Ummu Abdillah tubona yuko umuntu ashobora kuba yakwitwa izina ry'umwana we cyangwa se iby'undi muntu utari iki utari umwana we Abibakar Abibakar ntabwo ari izina rye nta mwana afite witwa Bakar ariko mtume Muhammad yamwitaga nde yamwitaga Abibakar twabonye yuko byemewe abayahudi ahangaha ntabwo bavuze ati ngo ya rasulullah cyangwa se ya nabiyya ahubwo bavuze ati ngo qalu na'am ya abal qasim bamwise ngo ende papa wande papa wa qasim mumazina ni mwema na muhammadin sallallahu alaihi wasallam amwita gande abal qasim huko nkwibonye muri hadisi ya ibn mas'ud wailu lil aqab fa inna abal qasim qala twabibonye mtume harije yitwa gande abal qasim aba yahudi babyira mtume muhammadin sallallahu alaihi wasallama ngo ntago turi kubeshye we papa wande papa wa qasim fa qala lahum mtume arababyira ngo من ابوكم ايسي بابا وانيندي قالوا برمجتي ابونا فلان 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 برمجتي بابا تشنيرناكا اريكو بارابيشي فقال النبي صلى الله عليه وسلم كذبتم برمجتي مغابيشي ولكونا برافتينجيس يوكوبيشي قال فقال كذبتم برمجتي مغابيشي بل ابوكم فلان برمجتي بابا وانيندي نيروناكا قالوا صدقت وبررت بامجت يا رسول الله تنقص يا أبا القاسم يبدأ أفغانيتي نوكوري فقال هل أنتم صادقية عن شيء إن سألتكم نتمارو نجلنون لا وفزا نقول إسي نين دا مكان بابجي إتينو نقول مريب ومجيزو كوري نقول مريب ومبيشي قالوا نعم برون جامجتي نعم يا أبا القاسم وإن كذبناك عرفت كذبنا نقول نتو رمكتوكو بيشي نقول ريبو جراجيزي كوفومبريتي ububeshi bwacu kama araftahu fi abina nkuko nabimenye kuri nde kuri papa wacu mugihe twagize gute twakubeshye faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahlun nar mtumara babaza amazi kwabaza kibazo cy'ambere man abukum papa wanyu ninde baramubeshya
mtumaro ngira wazatse ngo abantu bo mu muriro ni bande faqalu nakunu fiha yasiran thumma takhlufuna fiha baramje ati ya rasulullah tuzaba mu muriro igihe gito hanyuma mwebwe namwe muze mubemo mtumara byiki arabye ati hoya faqalu mtumara byati wallahi la nakhlufukum fiha abadan mtumje ati twebwe nago dushaka kugira gute gusimburana namwe muhe mu muriro thumma qala lahum mtumara babye ati ngo hal antum sadiqiya an shay'in in sa'altukum ese ngo nindamuka mbabujikirwe ese ngo muri bumbyiza ukuri faqalu na'am ya abul qasim njye byati turakubyiza turi bukubyiza ukuri ye papa wande ya abul qasim faqala hal ja'altum fi hadhihi shati summan mtumara bazise ngo muri ihene ngo mwashizemo burozi faqalu na'am barabgati na'am ya rasulullah twashizemo iki uburozi qala ma hamalakum ala hadha ينجي الموضوع شاهد وقد قابوا نمري حديث عنها يا عبد الله بن مسعود على طبيعة محمد صلى الله عليه وسلم يكون لغا كورجا يهيني تنغوا سي وكوكورو كيهينا لا مغورو ينبري هنما تنغو نيوبا جبوشيرامو وبروز تنغوا سي دي جيزي كورو غامو مطبع محمد صلى الله عليه وسلم هنما إذا حديث نانوني زيزازيش ما انجي ربجا بيندي عبد الله بن مسعود أتبجي رمري حديثي ini ko sondende batubyira uryo mutwe muhammadin sallallahu alaihi wasallama bamushiremo uburozi mutuma rozese ngo niki cyatumye mushiramo uburozi baravuga ngo aradna in kunta kadiban an nastariha minka ngo ikintu twashakaga twagiraga ngo dushemo uburozi nimburu umubeshi turuhuke amagambo yawe arakini mutwe muhammadin sallallahu alaihi wasallama wahira manutse iramubwira ngo muri iyo hene bashizemo uburozi wa in kunta nabiyan lam yadhurraka ngo kandi nanone iyo uza kuba utari umuhanuzi cyangwa se utari intumwa y'Imana ngo uburozi bari kugira gute bari kukugiraho ingaruka ariko ngo kuba butakugeze ingaruka ni kigaragaza yuko uri iki uri intumwa y'Imana nuko ngo iyi hadisi ni hadisi iza ishimangira iyi hadisi ya Abdullah ibn Mas'ud itugaragaza yuko mtume Muhammadin صلى الله عليه وسلم بيجيزي kumushiriramo uburozi mwinyama cyangwa se mukuguru kwihene kugira ngo bamwice ariko mu bitangaza by'umwe Imana Muhammadin صلى الله عليه وسلم nuko ihene cyangwa se ari amaguru yihene imbere yaravuze abira mutwe Muhammadin صلى الله عليه وسلم ngo mu byukuri ibi biryo bashizemo uburozi mutwe Muhammadin صلى الله عليه وسلم abuza abasahaba be kuba bagira gute بابيرجا وكان بشر بن البراء قد اكل لحما عليكم صحابه ومن معنا محمد صلى الله عليه وسلم يريالي كريزو نيما يا نزيميزي فمات عرفا فطلب اولياؤه بدمه فقتلت انت محمد صلى الله عليه وسلم هذا umuryango wa musahaba baramje turashaka yuko ushira ubutabera hagati y'umugore no musahaba cyangwa se n'umuntu wake wapfuye fakutilat aragira gute wakamundo ndogi sana tuambia kwenye hadithi nukufuwa ngomuli hadithi turungu kamo yuko mtuwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mubitanga zabje nuko bijize kumuruga aliko inyama changwa se imboga changwa se ibiriju baruwa shizemo uurozi bila mubjirango muri ibiriju harimo uurozi hanyuma ikindi chakabiri nuko mtuwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yakundaga ukuguru kwihene cyangwa se yakundaga amaguru cyangwa se kirya gice cy'amaguru hene kubera ko nicyo gice cyoroshye kandi buri muntu wese yifuza ko yagera gute yarya kwihene kwa yuko ni igice cyagifite umunofu ariko twabonye yuko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yari yagiye inyama rimwe na rimwe kwa yuko ntabwo yabonaga inyama akenshi tukabonabonye n'ibyo bitandukanye mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yakundaga kurya ibidegede twabonye yuko mutume sallallahu alayhi wasallama hari yajyaga isosi cyangwa se afataga itende akazishyira mu mazi twabonye uko mutume salama hari yajyaga inkoko yokeshe mu twabibonye muri hadisi ya umul mu'minina ya umu salama muri hadisi indi yo muri umuryango baratubye ngo qala hadathana muhammad ibn bashar qala hadathana muslim ibn ibrahim qala hadathana aban ibn yazid an qatada an shahr ibn hawshab an abi ubayd قال طبخت للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا وقد كان يعجبه الذراع فناولته الذراع ثم قال ناولني الذراع فناولته الذراع
ثم قال ناولني الذراع. فقلت يا رسول الله وكم للشاة من الذراع؟ فقال والذي نفسي بيده لو سكت لناولتني الذراع ما دعوت. مري حديث نانوني irazishi manjira izindi hadisi twarebe hamwe ariko muri iyi ngiyi harimo icyo bashaka kutwigisha batugira yuko ngo rimwe mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama uyu musahaba bitaga Abu Ubaidi yigeze gutumira mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hanyuma ngo kubera yuko ngo yarazi yuko mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yakundaga amaguru yihene ngo abwira mutume ati ngo ya rasulallah muzani amaguru y'ihene ngaho rya mutume ararya mutume arangije kurya aramubwira ati nawe ni viraha aramubwira ati ngo ndashaka yuko utwongerera iki utwongerera ayandi maguru ukundi kuguru kw'ihene ngo arakuzana ngo azanye kuguru kwa kabiri mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama arongera aramubwira ati ngo ndashaka yuko uduha ukundi kuguru wa musaba yabwira ati ya rasulallah wa kamli shati min adhiraha ese ngo urakeka yuko ngo ihene igira amaguru angahe y'imbere mutume aravuga ngo wallazi nafsi biyadihi ngo ndahiye kuri wa wundi ufite nafsi yanjye mu kuboko kwe lau sakatta lanawaltani adhiraa ma da'awtu ngo iyo uza kutagira icyo urenzaho ngo ukajya mu nkono cyangwa se musafu ya kureba kubera isoni wagize ngo wari gusangamo ayandi maguru kini gitangaza kimwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hanyuma muhindi hadith nanone baratubwira ngo qal hadathana sufyan ibn waqi' qal hadathana zaid ibn al-habban an abdullah ibn al-mu'ammali an ibn abi mulaika an aisha radhiyallahu anha qalat ان النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم الادام الخلو يتقريبون كابوني يكم تو محمد صلى الله عليه وسلم هاري جاجا فتا ايتندي cyangwa se inabo cyangwa se imizabibu akayishira mu mazi hanyuma agafatiria sosi akayigira gute akabariyo arisha iki arisha icapati hanyuma no mu yindi hadith nanone baratubyira ati ngo قال حدثنا أبو قريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن ثابت عن أبي حمزة الثمالي عن الشعبي عن أم هاني قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فقال عندك شيء فقلت لا إلا خبز يابس وخل فقال هاتي ما أقفر بيت من أدم فيه خل muri hadisi ya ummu hani uyu ummu hani ari mu basahaba babagore nabo bafite hadisi nyinshi kunwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bamwitaga hindu muyindi riwatu bya yuko bamwitaga fatima uyu ummu hani ari mu bagore bakiri hadisi nawe kunwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kandi ari no mu bagore bigeze kwanga kurongorwa n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inshuro ebyiri inshuro ya mbere fil jahiliya nk'uko mbyaze muri hadithi ya Abdullah ibn Abbas qala khataba rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila abi talib ibnatahu ummu hali fil jahiliya gumtwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yigeze kujya kwa se wabo abyira ise wabo ngo ndashaka yuko unshingira umuhari hanyuma ngo ise wabo abyira mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ngo mbyukuri ngo ntago bishoboka kubera yuko umuhari harabandi bamaze kumurambagiza mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni bya munyura abyirande abyira papa wa barambye ati se ya abi ese yewe data cyangwa se abyira ise wabo ngo ese ngo ni gute wakwanga kunshingira ugashingira uwundi muntu
papa waramubwiye ati ngo mu byukuri ngo alkarimu yukafiu alkarimu, ngo mu byukuri ngo ineza yishyurwa ineza, kubera yuko bamwe bari bamaze kugera gute kumurambagiza. Niyo mpamvu Mutoni Salama avuze ati ngo ntabwo byari bikwiye yuko umwemera amana ajya kurambagizaho mugenzi we yagize gute. Mutumi yabwiye se wabo waramubwiye ati ndashaka yuko unshyingira umuhani, ariko arabyanga. Ise wabo Abu Talib arabyanga, ahubwo afata umuhani amushyingira kwande kwa Hubayrata. Nanone nitugaruke inyuma kuri rwa rugamba rwa Khaybara, uyu mugore yaje kuba umusilamu, ariko umugabo we bitaga Hubayrata yanga kuba umusilamu, hanyuma idini cyangwa se baratandukana, kubera yuko umukobwa wa kiislamu cyangwa se umugore wa kiislamu ntabwo abana n'umuntu utari iki, utari umusilamu. Nk'ukuntu byaje muri aya Imana avuga ati ngo ya ayu alladhina amanu idha ja'akumul mu'minati muhajirati famtahinu hunna Allahu a'lamu bi imanihinna, ngo yemwe abemeye idha ja'akumul mu'minati muhajirati, ngo nimuramuka muziwe n'abagore babemera mana bimutse, kubera ko mutumi ijyavaga i Maka akajya i Madina, abantu bajyaga bimuka bagasanga mutumi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Imani ikimanu ibitegeko ngo abo bagore babemera nibaramuka bavuye i Maka bakaza bahungiye i Madina, ngo famtahinuhunna, mujye mubakoresha ikizami ngo mumenye yuko ari iki, ari abasilamu. Allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna fala tarji'uhunna ila al-kuffar, ngo nimuramuka mubakoresheje ikizami ngo mukabona yuko ari abemera mana ari n'abasilamu, nimukajye mubasubiza inyuma he kuri abo bahakanye. Bivuga ati ntabwo byemewe yuko abakobwa b'abakisilamu barungurwa n'abantu batari iki, batari abasilamu. La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahunna. Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati abo bakobwa b'abasilamu babemera mana ntabwo bemerewe kuba barungurwa na babandi batari abemera mana, kandi na babandi batari abemera mana ntabwo bemerewe kuba bagira gute barungura abagore babemera mana. Byaje nanone muri surati al-Baqara Imana ivuga ati wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu, ngo nimukajye muha abagore banyu cyangwa se abakobwa banyu bamushirikina babandi bamanyukanye Imana subhanahu tukigeze bageze gute bemeye, n'abagabo banga ntabwo bemerewe kuba barungura abagore babo mushirikina, n'abagabo ntabwo bemerewe. Bivuga ati uyu umuhani uyu musahaba akimara kuba umusilamu ku rugamba rwa Khaybara, idini ryahise rigira gute ribatandukanya, kubera yuko umugabo we bitaga Hubayrata yanze kuba iki umusilamu, ariko umugore abikiye abo umusilamu. Mutume amaze kubibona yongera nanone kujya kumurambagiza, yongera kubwira umuhani ndashaka yuko umbera umufasha, umuhani kakakata akamwambia ntabwo bishoboka. Arambye ati njyewe maze gusaza waliyayal kandi mfite abana. Mutume akaundwa kandidatire, bigaragaza yuko mu mateka uyu mugore bita umuhani yanze kurongorwa na Mutume Muhammad sallama inshuro ebyiri muri jahiliya, mu gihe cya jahiliya mbere y'ubusilamu cyangwa se mbere y'uko Mutume Muhammad sallama ahabwa ubutumwa, na nyuma y'ubutumwa cyangwa se na nyuma ya Khaybara, nyuma amaze kuba umusilamu. Nanone yagiye Mutume akakata uyu mugore arabyanga, uyu mugore nanone niwe wagiye kunywa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nk'uko natubwira ati ngo dhahabtu ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fawajadtuhu yaghtasilu. Uyu munsi wa yawmu Khaybara, ngo nanone uyu mugore yagiye kunywa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam asanga Mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ari mari yuhajira, wa Fatimatu tasturuhu min athawbi, ngo kandi ngo umukobwa we witwaga Fatima alikuwa na mstiri Mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'umwenda. Fasallamtu alayhi, nikatwa salam salamu alaykum. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam man hadha, mutume arabaza ngo yewe ni ndutoye salam, aravuga ati ummu hani, ni mama wa hani.
cyangwa se ni Fatima muhindi rwara tujye ati ngo ni Hindu faqala na sallam marhaba mtumana mjati wa welcome wa hawikaze umuhani kakaika katulia nasubiri mtume hasalama amalize kuoga aratuye ati ngo falamma qama cyangwa se falamma faragha min al-ghusl قام فصلى ثمان ركعات في ثوب واحد قمت محمد صلى الله عليه وسلم امازي في وهجرا ويراها غروتسي ارساي ركازينغاه ومناني وندي حديث ويتانغامو دليلي يوكو بيميو كوا اموني اساري صلاه الضحى ركازينزي ابديري بغاتانغا دليلي هي ومغوري يتكو ام هاني wundi hadithi ijemo tuvuga uyu mugore yuko afite hadithi yakire kwande kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam numu hadithi yakire harimo i hadithi yuko yaje kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asanga arimo ari yuhagira mtume arangije kuyohagira ngo aramutegereza ngo mtume asariraka umunani bigaragaza yuko bireme kwa umuntu kuri salatu duha yasariraka umunani yasariraka 12 yasariraka uko abishaka ariko rakanye yanebyiri taza gusarira kimwe bana ubuga tubatubye mutuna sari ubwo kwa bishako kaza gusarira kimwe bana ukisarira ka duha unaanza 2 4 6 8 kugeza aho ushoboye na unatoa dhana.